Bavandimwe turakomeje tugiye kureba igice cya nyuma kuri cya kigwa cyacu cy'indwara y'impiswi no kuruka. Indwara y'impiswi no kuruka tugiye kureba igice cya nyuma kubera ko twarebye ibice byabanje uko indwara yandura, ikiyitera, ibimenyetso byayo. Ubu rero tugiye kureba igice cya nyuma cy'uko iyo ndwara igomba kuvurwa cyangwa se igomba kwirindwa. Niyo mpamvu turi ku kibazo cya nyuma turi kwibaza tuti iyi ndwara y'impiswi no kuruka iteje ikibazo cyane mu bana b'Abanyafurika, mu baturage ba Afurika, ikaba ibangamiye gutera imbere kw'Abanyafurika. Ivurwa gute? Yirindwa gute? Mu bihugu bifite uburyo, bifite ubushobozi gukingira virusi bita rotavirusi, iyi virusi niyo ikunze guteza impiswi kurusha izindi mpamvu zose. Aya mavirusi rero aragenda akangiza mubura, ubwo guhitwa bikazamuka bikagera ku rwego rwo hejuru, ari byo bituma umuntu yicwa n'umwuma n'izindi ngaruka zikurikira nk'uko twazibonye mu bice byabanje. Ariko rero ikintu cy'ingenzi buri wese ashobora kugeraho atarinze no gutanga andi mafaranga yandi, kunywa amazi meza asukuye, kunywa, gukaraba amazi meza asukuye. Hanyuma aho dutuye hakaba harasukuye neza neza neza, imyanda ikajugunywa aho igomba kujugunywa, ibigomba gupfundikirwa. Twavuze ko gupfundikira umusarani ari ikintu gikomeye cyane mu kwirinda izi ndwara. Umusarani ugapfundikira ukawurumya ntabwo ari ugupfundikira bya nikizi. Niba isazi ishobora gusesera, niba isazi ishobora guseseramo, ubwo nta kwirinda guhari. Kandi rero noneho tugakomeza tukigishanya ko kugenda abantu bituma aho babonye hirya no hino bajugunya imyanda aho babonye hose, ibyo tukabyirinda, tukagira inama, tukajya inama, tukareba ukuntu twarwanya iki cyorezo tukagitsinda. Imibare twarayibonye ko indwara yica abantu benshi, ko gukaraba intoki ni nk'intwaro iruta izindi, cyane cyane ko burya hejuru ya 75% y'indwara zandura tuzitwara mu ntoki. Hanyuma rero ku mubyeyi uri konsa umwana, mubyeyi ndakwinginze, niba wonsa umwana cyangwa se ufite akana gatoya, intwaro ikomeye kurinda umwana indwara y'impiswi ni ukumwonsa. Ntabwo ari gusukura ibere gusa kugira ngo urimuhe ritunganyije nta myanda iriho, ahubwo amashereka abamo intungamubiri n'abasirikare barinda umubiri. Umwana rero wonkejwe aba afite abasirikare benshi bahagije bo kurinda wa mwana. Noneho mikorobe zije, ya mavirusi aje, zanzo kuko zije, ntizihite zifata umwana uko ziboneye, kuko hari abasirikare babanza kurwana. Buri gihe indwara ijya gukubita umuntu hasi habanje kuba intambara ikomeye mu mubiri. Abasirikare iyo bamaze gutsindwa birumvikana nibwo indwara ikubita umuntu hasi. Ubwo rero igihe indwara yafashe umwana cyangwa yafashe umuntu mukuru, ikintu umuntu yihutira gukora cya mbere ni ukwihutira kumuha amazi, kunywa amazi, ariko ayo mazi agomba kuba arimo umunyu n'isukari. Tugiye kureba mu minota ikurikiyeho mike cyane uko ayo mazi agomba gutangwa n'uko agomba gutegurwa. Imiti bita antibiyotike zimwe zica za mikorobe ntago ipfa kunyobwa uko umuntu yiboneye, ibigomba gutangwa ku mpamvu zisobanutse. Ku bayobozi rero bafite inshingano kubo bayobora gutoza kwigisha abakangurambaga b'ubuzima babasha kugenda bigisha abandi, ni ukuvuga ngo ni ukwigisha abigisha abandi ku buryo biba inyigisho ihoraho, bigatuma abantu baterana imbaraga kwigisha. Murabizi ko umugambi wacu mukuru ari ukwigisha ibirebana n'iby'ubuzima, urabona ko ari nabyo n'ubundi bigaruka. Tugomba kwigisha ababyeyi, kwigisha abo bakangurambaga ukuntu bagomba gutwara umwana niba arwaye, ikintu kigomba guhita gikorwa. Ariko ubu noneho biba bigomba kugera ku rwego aho umuntu wese, umuturage wese amenye igikwiriye gukorwa ataranasobanuza, ahubwo bikaba ari ibintu azi buri munsi. Hanyuma rero ibihugu bishoboye mu kubaka, ariko twese turashoboye, burya nta gihugu kidashoboye. Icy'ingenzi ni uko abaturage bashyira hamwe kubaka za laboratwari, aho noneho ubushakashatsi bugakorwa, hanyuma umuntu akavumbura ikibazo amazi atararenga inkombe.
noneho ubuvuzi bugatera imbere. Hanyuma rero kubera ko iyi ndwara ahanini iteje ikibazo cyo kubura, cyo gutera umwuma, kubura amazi mu mubiri, hari icyo bita ORS cyangwa se Oral Rehydration Solution. Ni solution, ni amazi ukora ukoresheje umunyu n'isukari. Iyo bivanze rero nibyo bintu umubiri uba ukeneye cyane, hanyuma waba ubishoboye ukongeraho indi myunyu ngugu bita zinc. Zinc igira akamaro cyane mu kurwanya indwara y'impiswi, ubashije kuyibona utunini ni ingenzi cyane ukadutanga. Hanyuma rero iyo bikomeye cyane kunywa mu kanwa bitakunze cyangwa se bidashobotse muri ako kanya, ubwo hari uburyo ushobora gukubita serum, icyo bita serum. Kwa kundi bashyiraho rushinge ku mutsi, noneho amazi akinjira aturutse muri serum amanuka ajya mu mubiri, nabyo bikihutisha cyane. Ikindi cy'ingenzi ni ukumenya ibiryo bifite akamaro mu kurwanya imirire mibi. Imirire mibi kuko niyo ihamagarira ya mpiswi kuba ingome. Nuko umuntu rero akabasha gutunganya ibiryo umuntu arya bikagomba kuba ari ibintu bitunganye bitanduye. Hanyuma umubyeyi wonsa umwana akaba agomba kumwonsa akoresheje isuku. Ikindi gikomeye cyane ni uko uba ugomba kubaza abaganga n'abafasha b'abaganga kugira ngo bakuyobore igihe wumva hari ukeneye gusobanuza. Burya abantu babiriho gufatanya, nta mpamvu ugomba kwibaza wenyine, ugomba kubaza ugasobanuza. Iyo rero iyi ndwara itakabije cyane, iyi ndwara yo guhita umuntu akibasha guhaguruka akagenda akigenza agifite akabaraga, kunywa ni ikintu cyihutirwa. Ubwo rero byarengeranye, nta bundi buryo, umuntu yagagaye yarambaraye cyane, ubwo ni ukwinjira mu buryo bakoresha serumu. Nibyo, ni ubwo buryo iyo ndwara ivurwa. Hanyuma iki ni ikintu buri wese akwiriye kumenya, wese ariko, buri wese, muturage wese, nkaba mboneyeho n'umwanya wo gusaba ubonye iyi mesaje cyangwa se ubu butumwa abushyikirize umuturanyi, abushyikirize mugenzi we, igihe indwara yo guhitwa itangiye, wahitwa waruka, umenye ko igisohotse ni ubuhombyi. Ni ukuvuga ngo igisohotse kiba kigomba gusimbuzwa. Icyo ukora ni ikirere, ufata amazi ukayacanira kabira, amazi ahwanye na litiro imwe, litiro imwe ukayacanira kabira, warangiza ukayareka agahora. Nta nubwo ari ngombwa ngo unashyiremo umunyu n'isukari, ushobora kubishyiramo icyarimwe bikabirana nta ngorane. Urabona ko haba duhaye utuyiko dutandatu dutoya, twa tundi dutoya dutandatu tw'isukari, ukadushyira muri litiro imwe y'amazi, hanyuma ugashyiramo akandi kayiko kamwe k'isukari. Urabona ko ari rimwe kuri gatandatu, abandi hari igihe bagira rimwe kuri gatanu, ariko ntacyo dufata ibi. Ugashyiramo ugacanira bikabira, amazi ukareka agahora. Noneho rero uko umwana arutse uramuha, uko yitumye uramuha. Ni ukuvuga ngo ntabwo umwana ashobora kurinda agera kwa muganga yumagaye, yagagaye, yashizemo umwuka, ibi wabashije kubikora, keretse iyo wabikoze nabi, keretse iyo utanabikoze. Icy'ingenzi ni uko ugerageza ugatangira ukagira icyo ukora. Abenshi bashobora no gukira, benshi benshi bakira kubera iki gikorwa. Ibi rero ni ibintu nashobora gukorera mu rugo, za mpfu twabonye hejuru zose zose twabonye, dushobora kuzirinda tukazirwanya dukurikije iki gikorwa. Rwose ndabasabye ikintu cyiteho cyane. Hanyuma rero hari ubundi bwoko bw'impiswi bukunze gufata abagenzi bavuye mu bihugu bajya mu bindi se, kubera wenda bahasanze mikorobe batamenyereye, cyangwa se abandi bakoresha za antibiyotike twavuze. Ni ukuvuga ngo antibiyotike zigomba gukoreshwa gusa igihe habonetsemo icyo bita amashyira, kuko hari igihe mikorobe zigenda zikangiza amabura hakaza amashyira. Umuriro wabaye mwinshi, birumvikana ko infection yabaye ingome yakabije, iyo habonetsemo amaraso antibiotike zigomba gutangwa byanze bikunze, cyangwa ukabona ko ari kusohokamo umurenda, impiswi iri gusohokana ururenda. Ibyo ni ibimenyetso bibi cyane byerekana ko iyi ndwara ikwiye kuvurwa, uretse kwa kundi gutanga amazi tubonye hejuru, kongeraho za antibiotike biba bikenewe.
ngiyo umuntu warembye bamushyira bamuha serumu nk'uko twabivuze, umugabo agomba kujya mu bitaro agasohoka ari uko amaze koroherwa. Ikintu gikomeye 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 dukwiriye kwitaho, dukwiriye kugira ni inama, koza ibyo turya tukabyoza neza neza, imyanda igashiraho, tukoza ibikoresho dukoresha, tugakaraba intoki, umva nta ndwara izatubona rwose, cyane cyane izo zandura ziturutse ku ntoki. Ufite isabune ugomba gukaraba n'isabune neza intoki zawe ukazikesha. Ikindi gikomeye, abana batoya bakwiye gutozwa gukaraba intoki bakiri bato. Gukaraba intoki bikaba umuco, bikaba umuco nk'uko umuntu abyuka mu gitondo akihumura, biba byarabaye umuco. N'ubundi gukaraba intoki biba umuco tubimenyere, ntitugategereze ko haza icyorezo nk'iki cya corona ngo noneho tubanze tubone kwigishwa gukaraba. Reka da twirinde indwara, nta bihugu byateye imbere biturusha ibi natwe tubasha kubikora. Rero ndabashimiye ubwo dukomeza guteza imbere Afurika yacu, murebe ikiri mu mutuku, iri mu mutuku, mureba ibindi bihugu byarageze mu cyatsi kibisi bimeze neza. I Burayi ngaho murahabona, Australia murayibona, Amerika ya ruguru y'epfo, ariko twebwe Afurika, Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara iracyari mu mutuku. Ibi rero dushyize hamwe turabishoboye, kandi turabishoboye, ntabwo ushobora kutunanira. Dore ngubu abari kutwereka ukuntu iyi ndwara yishe abantu benshi cyane, ubwo tubizirikane. Ndizera ko ubutumwa tubwumvise kandi tugiye kubufatanya mu guhindura Afurika yacu tukayubaha kandi tukayubaka. Murakoze cyane.